ikibazo afite turi turi kwigani ni iki ngaho rero akamaruka penitensia aho ugerana no muri wa mwarimu wawe wa musasaridoti wa mubyeyi ukamugira wowe ugawa ukamubwira ikibazo ufite ari naho abasomo bose atubwira ngo buri wese ngo bakamugeraho tubigenze tu tubigenze dute abasirikare bakaza ngo tubigenze dute abacuruzi bakaza ngo tubigenze tu tubigenze dute baruko barabaza baruko barabaza ahubwo nuko bakeneye eku bakeneye gutekwa amatwi n'iyo bitagenze gutyo ubwo nari mbizanye kuri za manza n'ubuzima busanzwe bahaye akagero gatoya kawa mwana mushobora kuba muyizi umwana wari urwaje umwana wari urwaje nyina noneho buri gihe akaba agomba kumanza yamujyana yamusunika mu igare akamugeza kwa muganga akabona kujya ku ishuri umwana w'imyaka igera mu icumi urumva ni umwana warushye yabaye urushye akiri mutoya bifata ku muntu muri prinsipe z'abarimu icyo bita ngo ni pedagoji icyo bigamo ni ukumva umwana icyo twita ngo ni lo icya mbere bigamo ni ukumva abakiriya bayo icyo twita ngo ni ubusaseridoti icya mbere twigamo ni ukumva abakristo bacu icyo twita ngo muri ababyeyi cyane ni ukumva abana bawe icyo mwita ngo ni ugusepe icyo mwita ngo muhawe bicara cyane ni ukumva uje agusanga kumubwira izo detaye z'igihe uherukira biramufasha kugira ngo nawe akugire inama hari ubwo ushobora kuvuga uti hashize imyaka icumi ntabwo aperedensi ushaka kuvuga ati mbere ukakwihabwa ejo urumva ko umujyanama wawe aho ngaho hari diferanse mu gutanga inama ndetse no muri kanseringi nuko burya iyo hari detaye uretse ntabwo umuntu abona aho ahera kugira ngo akugire inama aka rero ni byiza ko gafata mu mutwe ipaji ijana na mirongo inani n'icyenda niho iryo sengesho riri dawe unyikirize kuko nacyuye rwose mperutse guhabwa peretensiya hashize icyumweru urugero nahawe abusorusiyo kandi natanze ikintu abusorusiyo ni ukuvuga icyo gihe hari icyo umujyanama yari yakubwiye wakagombye kugerageza gukora ese waragikoze ibi byose kubivuga ni byiza kuko niba utaragikoze ni wowe ntibuze ko waroze umwana wa runaka hari icyo akubwira cyagufasha kugira ngo wiyumve n'imana none niba utaragikoze biragoye ko wavuga ngo warakize ubwo tuba dutangiye kujya muri domene ya musikoloji kuko buriya musikoloji ni isomo ry'imibereho ya muntu imitekerereze kandi muri iyi minsi rirakenewe cyane kuko dusigaye tugira byinshi bitugora nibyo nababwiraga ko nko mu bazungu domene ya kanseri ni domene ikomeye cyane bazi agaciro ka biheviya ka busikoloji y'umuntu barakazi ariko twewe dupfa kubona bwije ubundi bukira bugacya amaherezo azaba ayandi kubera ko abandi ubuzima bwabo babwitayeho niyo mpamvu unyuza niyo atarwaye ajya kwivuza ukaza agaciro k'ubuzima ariko twewe ruzaca imana ariko igihe kigeze natwe wakongera gutangira guha agaciro ubuzima aha rero niho ntangiriye kugira ngo ncukure inyigisho y'ubushize ariko tugere no mu uyu munsi uratubwira ngo mugire ibyishimo isomo rya mbere ndetse n'irya kabiri baraduhatira kugira ibyishimo umuhanuzi sofoniya umutwe wa gatatu murongo wa cumi na kane kugera ku wa cumi n'umunani ati rangurura ijwi wishime mwari w'isi yombi isiraheli hano kuririmbe ishimuhimbarwe mwari w'i Yerusalemu uhoraho
yakuvanyeho imanza zari zugushikamiye yirukanye abanzi babo buri gihe Sekibi yashaka kutubuza kutubutsa umunezero ibyishimo atujyana mu cyaha icyaha ni kibi icyaha kiramugaza icyaha gitera ingaruka nyinshi rero umuhanuzi Sofoniya arerekwa ko umukiza wo kudukiza icyo cyaha agiye kuza Mesiya umurimo we cyangwa misiyo ye ni ukudukiza icyaha uwo mutwaro wudushikamiye nicyo kizanye Mesiya kugira ngo rero kuko tugire ibyishimo muri Nyagasani aribyo isomo rya kabiri ryatubwira Pawulo ati muhore mwishimiye muri Nyagasani kuko buri gihe icyaha kijyana mu rupfu buriya icyaha kiragatsindwa buri gihe ujye ubona wacu ujye uvuga uti ndi kwiyegereza urupfu aho rero niho Nyagasani niho Imana mugambi wo gukiza muntu icya mbere Imana igera kudukiza icyaha muribuka bigitangira kuva mu bwanamu nayo ni icyaha cyoretse muntu icyaha cyazaniye umuntu ingaruka dutangira kujya mu rupfu misiyo ya Yesu rero twitegura kwizihiza uburyo Yesu yaje muri isi kugira ngo atwereke inzira itugana mu ijuru itujyana mu ijuru kandi iyo nzira yarayitwereze atubwira ijuru ndetse azagaruka no kutujyana mu ijuru no guca urubanza cy'urubanza bavugana bavuga nuko tubihamyamo ntagakwemera ariko azi neza ko wa muntu yagumye kuba umunyantege wa muntu yagumye kuba umunyantege niyo mpamvu rero ndetse ajya kuva muri iyi si ndasange se asiga isakaramentu ry'imbabazi naho ababwiye aho ngaho kwa Yohana umutwa wa 23 ati aho muzakiza ibyaha bazaba babikijijwe ariko ntabwo ushobora gukira utajye gushaka umukiro aho niho haza za mbaraga zo kwatura nababwira ndetse nkanababwira ni kwatura bigomba gukorwa metodolojikali ntabwo uzava kujya kwitaranga ngo uri kwatura ibyo ntabwo mbigaruka kuko narayibabwiye bigomba gukorwa ariko tubikoremo mu bwenge nk'abantu bazi ibyo bari gukora kwatura ntabwo uvuga kwitaranga kandi izo mbaraga zo kwatura ni ngombwa nibyo nababwiraga ngo ujya gukira igisebe arakirata kuko kurata niyo harimo imbaraga zo kwatura rero igihe ndabona bibiliya ivuga cyane kwatura ntekereza ko musomyi nta gitabo cy'ibidani umutwe wa 18 umurongo wa 21 batubwira imbaraga z'ururimi kwatura n'umunyarwanda uravuga ngo akuzi umutima burya ni imbaraga z'ururimi hakubiyemo umukiro haravuga ngo ururimi ni rwo rugenga urupfu n'ubuzima ururimi ni rwo rugenga urupfu n'ubuzima abarwishinga bazabona ingaruka za ururimi ndetse n'iyo ugeze mu ibaruwa ya Yakobo bagaruka kuri iryo jambo ryo kwatura ngo nimutegeke ururimi rwanyu abantu umutwe wa 3 wagera umutwe wa 5 bakatubwira ngo ni yego yanyu ibe yego mwaturiranye ibyaha bimwe ku bandi ati mbese muri mwe hari ubabaye kwa Yakobo umutwe wa 5 uhereye ku murongo wa 13 nasenge hari uwishimye se naririmbe ibisingizo mwaba se mwifitemo uburwayi nahamagaza abakuru ba kiliziya bakuvugireho amasengesho bamaze kumusiga amavuta mu izina rya Nyagasani isengesho rijyanye n'ukwemera rizakiza uwo murwayi Nyagasani azamuzahura kandi
niba yarakoze ibyaha abibabarirwe, nimwireke ibyaha, nimwature ibyaha hamwe ku bandi kandi musabirane kugira ngo ukizwe. Isengesho ry'intungane rigira ubushobozi bwinshi. Aho nari nshatse kugaruka kuri icyo twita pato, ururimi, imbaraga zo kwemera, imbaraga zo kuvuga, imbaraga zo gusohora ikikubangamiye ariko ukabivuga utitaranye. Icyo kigarukaho cyane, ntekereza ko no mu ivangiri twumvise umunsi ari aho aba bari bageze, ubwo ni ubwo umukene Yohani Batisita yababwiraga, igihe yababwiraga batangira kumwegera bati dukore iki, tubigenze dute, amanza haza. Muri icyo gihe inteko y'abantu benshi baza bamusanga baramubaza bati tubigenze dute, Kristo Yesu akozwe, tubigenze dute. Aho tuba dutangiye kugera ku ihuriro riri hagati ya penitensiya na kanseri cyangwa se ikuti, kuko burya birajyana, ufite umwanya uhagije amanze kute mbere y'uko agera penitensiya. Kuko kubera huti hari ubwo abantu bashaka gutanga umuti batamanje bumva ubu umurwayi, ndetse urabibona no muri iyi minsi nigeze nkurikira ikibazo abantu bavuga ku bucamanza bw'iki gihe. Ubucamanza bw'iki gihe dufite ajya hano ntihari abigalo, ni amahirwe. Hari amadosiye menshi, hari imanza nyinshi, ari kurwana no gukora ripoti y'izo manza, nta mwanya afite wo kugira ngo amanze yumve ekuti y'ikibazo cya wa muntu yamuzanye. Icyo cyateganyo kuri radiyo ariko bavuga cyane, kuki mu by'ukuri abantu cyane n'imanza za gatanu zikuba nyinshi, se nuko abantu bananiranye cyane. Uburo bavuga ko hari impamvu nyinshi muri zo, ntabwo cyane ziri ku bantu ahubwo ziri mu bucamanza bwacu, kubera ko nta mwanya abantu bafite wo gusesengura ikibazo. Icyo bite kuti ushaka no kumara umunsi wumva umuntu ikibazo ku by'ukuri kirihe, kandi kujya mu mategeko ya Roho iyo umaze kumva umuntu. Niyo mpamvu uzi ko hari abunzi, hariho mbere yuko bigera mu bucamanza, mbere yuko uhita wihutira mu gusinya ngo gatanya, noneho mbere na mbere wagombye kumanza wahuza ababantu. Ni bacamanza rero b'ejo hazaza, sinzi, ufite urubanza rutoroshye, urubanza rutoroshye. Cyakubabwira akamaro ka ikuti, ano hava penitensiya, urangire kubona icyaha cyawe. Koko naracumuye rwose. Eida uravuga uti kajya gushaka penitensiya, ariko ikiri inyuma yabyo ni uko ugomba gushaka rekonsiliyasiyo ya cya kibazo ufite. Gishobora kuba ari ku bwawe, ko bujyanye n'ibyaha twe twitera, cyangwa se wowe na mugenzi wawe. Hano twumva akamaro ka ekuti, kandi twumva akamaro ka ekuti kuva gutega amatwi, akamaro ko gutega amatwi. Uriya hari igihe twihutira guca imanza, kandi atari cyo cyane. Icya mbere ni ugutega amatwi. Nyamunsi wa cyane wenda ndakubungeze kuri domene ya penitensiya ihoraho na pedagoji. Twabonye aho penitensiya ihura na psikoloji, ariko ubu dushaka kugira ngo urebe aho ihuriye na pedagoji. Pedagoji ni seyansi yigisha uburezi. Kristo Yesu akozwe. Ntabwo ndatinda kubera ko ariko nshaka kugira ngo ubimenye. N'uwabigishije ubushize atarayikurikiye yashaka kubyo ayikurikira kuri YouTube ibihari, nshaka ubuzima muri Yesu Kristo, ko niho ikuryohera neza ugeze kuri
kuvuga ngo penetensia ihuraye na pedagogie. Ubwo muri pedagogie bagira metodologie nyinshi muse nashaka kujya muri science ya uburezi nyine ari muri science yo kwiga kuko umuntu burya amanza yimenya mbere yuko yigishe hari cyo bita rero muri metodologie hari cyo bita individual method méthode individuelle umunyeshi yo byananiranye ageraho abagomba kwiga wenyine bise yagomwe nyuma muzasa nkama prive ibigo bya prive baprefera kugira umubare muke wabanye w'abanyeshuri kugira ngo abashe gukurikirana buri mwana kugeza se mukeka ko hari ibanga rya prive nta hari ibanga rya prive nuko mu bigo bisanzwe abana biga ari 56 mu kigo cya prive abana bakiga ari 20 nuko ko bataha umwana yageze kuri buri yageze kuri buri mwana yandi kubona ati umwana afite ikibazo yandika ati afite ikihe kibazo akamuganiriza icyo ni cyo bita individual method gukurikirana buri mwana ikibazo afite kuri turi kwiga ni iki ngaho rero tukamaruka penetensia aho ugerana no kuri wa mwarimu wawe wa musasaridoti wa mubyeyi ukamugira wowe ubwawe ukambwira ikibazo ufite ari naho amasomo yose atubwira ngo buri wese ngo bakamugeraho tubigenze dute abasirikare bakaza ngo tubigenze dute abacuruzi bakaza ngo tubigenze dute baruko barabaswa ahubwo nuko bakeneye eku bakeneye gutegwa amatwi n'iyo bitagenze gutyo ubwo nari mbizanye kuri za manza n'ubuzima busanzwe bahe akagero gatoya kaba mwana kugaje umuntu mushobora kuba muyizi umwana wari urwaje nyina noneho buri gihe akaba agomba kumanza yamujyana yamusunika mu igare akamugeza kwa muganga akabona kujya ku ishuri umwana w'imyaka igera mu 10 urumva n'umwana warushye yabaye urushye akiri mutoya umwana akagira akazinduka urebe umwana w'imyaka 10 akora inshingano z'umuntu w'umubyeyi cyangwa se umuntu mukuru ku myaka 10 aza agomba kuzinduka agakaraba akoza nyina akamujyana kwa muganga muri za kine kuburya irwaye ikeneye kineteratire agenda ahora bagukora za mesaje n'ibintu byose no umwana buri gihe murabizi kwa kundi abarezi bo hambere bakaniraga uko yakerewe akagenda agahabwa umuntu mwarimu yakubitaga nini ku ntoki nyine akamuhinduka mwarimu agakubita yarangiza gukubita umwana akajya kwicara ageze ahabwira nka formire n'ibiryo umwana akagenda saa 11 ajya akabyuka agakora ibyo arakora mu masaha 12 n'igice akaba ari mu rugendo ajyanye nyina kwa muganga agenda asunika igare yarangiza akajya kwiga yagerayo icya mbere ni uguha mwarimu ibiganza agakubita intoki yarangiza gukubita umwana akajya kwicara ibyo biba ubuzima bwe kugera aho abaye ikiro ry'imigani ninde wakerewe ni uwo wonyine barangiza rimwe na rimwe isi ninde wakerewe ni seti deni ninde wakerewe ni seti iryo tine yari hawe basa n'abamusuzugura kubera ko buri gihe aba yakira akagira ngo ntacyo yitaho kumva afite byinshi yitaho kurusha abo ngabo ninde wakerewe ni seti deni ninde wakerewe ni seti deni kubera ko bazi ko ari we muntu w'ikijijwe uri aho ngaho isi iragatsinda kera kabaye rero nyina yaje gupfa ubwo baratabara barakingura icyumweru cyakurikiyeho wa mwana umenye kubyuka
kubyuka saa 10 nimwe yakomeje kubyuka saa 10 nimwe ari kajya kwishuri gambere rero rekagira kwishuri mwari mariya nirira cyane bati ahamagara abandi bayi muze kurebe nono seki tete wani noneho niwe wa mbere waje kwishuri kuko yaramenye ko ari we kuryama mu kubita nuko mujya bari bose bari bateranye rero baje kureba seti dende wari warabaye kino by'imigani ku kigo none ubwa mbere yaje ku ishuri yazindutse araho bati se seti dende byagenze bite noneho aterega ubundi nazindukaga najyanye mama ku bitaro none yarapfuye abana bose bifata ku munwa muri principe z'abarimu icyo bita ko ni pedagogi icyo bigamo no kumva umwana icyo twita ngo ni lo icyambere bigamo no kumva abakiriya bana icyo twita ngo ni ubusaseridoti icyambere twigamo no kumva abakristo bacu icyo twita ngo muri ababyeyi icyambere ni ukumva abana bacu icyo mwita ngo ni ubusete icyo mwita ngo muri ababyeyi cyane ni ukumva uje agusanga reka mbabwire uwasebye ni mwari bose barahagurutse ngo baje kumva ibya sekidende babwiye ingingo ye bose baratangara ni gute umwana ahora akererwa akarira yarwaza nyina bakarira aho bamushyingura uhora ukubita utazi ko umwana afite ikibazo Kristo Yesu akozwe utazi ko umwana afite ikibazo abari aho bose umwarimu bamwifatiye ku muntu kuko nta kigenda ahubwo umwarimu niwe wagombye kwitwa sekideni ntabwo umwana we wagombye kwitwa sekideni wari ukubita utazi ikibazo umwana afite Kristo Yesu akozwe rero tubigenze dute noneho rero kubera isi yacu uko iteye wari gutegereza ko bazaza kubaza ngo ikibazo ufite guhora n'ibibazo n'ibi ikibazo ufite ni ikihe ahubwo ujye kuvuga ikibazo cyawe ni uko umuntu akira aho kugira ngo kizagusaze ntekereza ko amaherezo uriya mwana yari kuzajya na gasarama nagiye kuvuga ngo hari imbwa iyo nyina atimfira wagira ute sirisikare iyo nyina atapfa mwana yari kuzaza ubwo se umwana yari kuzakubitwa kugeza ryari arangije primeri si sekondari yari kuzahiga mama ariko biragatsindwa n'ubuvuzi bwiza byose byiyizi no Kristo Yesu akozwe ni ukuvuga mu myigire mu mibereho yacu dukeneye kwatura kugira ngo uruhuke uriya mwana iyo aza kugira amahirwe akavuga ikibazo afite yari kuruhuka inkoni wenda akabona n'ubundi bufasha ariko ibyo byo kumenya kwatura ikibazo cye umuntu yatura icyaha akagisha inama ku bibazo afite hari ukwatura uburyo bubiri kwatura uvuga icyaha cyawe kugira ngo ukire kandi ugirirwe izo mbabazi hari no kwatura ushaka inama niyo mpamvu nababwiye akamaro k'ururimi ariko umunsi wa turi kwiga cyane ku bijyanye n'ururimi ni iki hari n'abarukoresha nabi ururimi nyine nk'uko twabibonye igitabo cy'imigani n'umutwe wa 18:21 ururimi utakwishyira uraguki turagukiza uyu munsi rero ndashaka kugira ngo ndangize kuri sakaramentu ry'imbabazi tugendeye kuri ivanjiri yaruka umutwe wa 3:10 kugera ku wa 18 baza babaza Yohani Batista dukora iki ko natwe dushaka kugira ibyo byishimo byo kwakira umukiza wacu dukora iki uyu munsi nawe ushobora kuba wibaza uti dukora iki nkora iki ushobora kuba ufite ingeso runaka yakunaniye sanga umusaseridoti rega wamusuzugura wagira aho ngaho harimo ibanga imana yahaye umuntu kugira ngo ukire byanze ukunze uzatura ururimi ruzagufasha kandi kubaho n'abandi nta muntu wikiza ngo ngiye kumutsengera mu mutima ni umutima niyo mpamvu navuga mu kinyarwanda ngo urugo rutazimuye rurazima twigisha ko tugomba kugira ibanga
yuko ariko arike bangombwa kugira ngo zimure muyandi magambo kugira ngo uvuge ikibazo ufite no kubigaya kwone wone mwageze muri gatanya mwageze ukabona umuntu yasaze mu busozi ukabona umuntu yageze kubera ko atabashe kuvuga ikibazo urengeze mu byingo nigeze gushika kuba ndi umuntu yega imyaka 5 kuva na 2012 kugera na 2015 ndo umuntu yewe ngo ariko habibaso mu rubyiruko rero urubyiruko Kristo Yesu akozwe akoze kubona umwana w'imyaka 18 amara icyumweru arira icyumweru cyose arira kubera ibibazo nyamara nyagasana akavuga ati bandi ya Mariko yemwe abarushe n'abaremereye ni mu nsanga nzabahuru burya nta bibazo dufite ni byinshi ariko nta wundi tuzabyikoreza uretse Yesu ku musaraba ngako akamaro k'isakaramentu ry'imbabazi yaje kudukiza nitwemere adukize nitumwemerere adukize ubwo rero ntabwo nasoza ntabwirwa cyane mu minsi nk'iyi ikomeye aba ari igihe cyo kwitegura hano muri kwezi kwa gatandatu ufite umwiherero kandi hazaba hari abasaserdoti benshi baje kugira ngo badufashe nizere ko iby'ubwoba byo bitazaturanga kuko dushaka kuki dushaka kugira muratumiwe rero tuzatangira saa 2 n'inyigisho nituyirangiza tuzajya mu butayu ni ukuvuga meditation gushengerera penitensiya ababyifuza tubone gusoza na misa uwo munsi wose muzawuharire kwitegura noheli ndetse kuri uwo mugoroba saa 10 tuzishima nyine nk'uko ivangira itubwiye ngo mwishime tuzishima turi mu gitaramo cya noheli dutangiye kwitegura noheli neza cyane ndagira ngo ibyo nabyo nsoze bibabwira kugira ngo wumve ko nta mahirwe dufite hano muri Inesi tuyaprofite hakiri kare nyagasani aho umugisha kandi abakomeze nyagasani Yesu na abanyamahanga